ko bandoze niho napfuye muri 2003 niho napfuye maze gupfa bakora ibyo bagombaga gukora sinari no kubyumva ubwo barandyamisha bamaze kundyamisha bamwe bajya gucukura ariko ngo naje kwitsemura ubwo yavutse afite ibitsina bibiri yavukiye mu bushenge kwa muganga kubera yuko umwana wabizanye yari amaze iminsi yine atarya yaguye mu nzu yabizanye gutyo ahita akagwa muri salo amazina yanjye nitwa Bishira Mbona Valence nitwa Bishira Mbona Valence niyo mazina y'ababyeyi utuye hehe navukiye icyangugo mu karere ka Nyamasheke mu bushenge niyo murenge wacu ubu rero nkaba ntuye ibutare hano rya gatatu n'intara y'amajyepfo ubu nkaba ntuye rya gatatu nkaba ndi umugabo w'umupfakazi nkaba maze imyaka igiye gusingira ine ariko nkaba narahuye n'ibibazo byinshi cyane wanahuye n'ibibazo byinshi cyane bamwe barabizi abantu benshi barabizi bimwe nahuriye nabyo icyangugu noneho usa nk'udusangiza ku buzima bwawe mu ncamake ubuzima bwanjye nakuze ndi umwana mwiza nta kibazo nkundana n'abantu nabo bankunda ariko mu migirike yanjye mu busore bwanjye naje guhura n'ibihe bibi mfite imyaka imyaka 2022 niho nashatse urugo niho nashatse umugore niho nashyingiwe narasabye ndashyingirwa maze gushyingirwa nuko gushyingirwa kwanjye ntabwo kwabaye kwiza kuko umunsi njya gutanga mfitanse i Kigali niho nageze imuhira niho batangiye kundoga na rurwara cyane barandoga ari ibitumano ari uburozi bw'ubutamikano ariko nkajya nivuza ngakira ariko mu gushyingirwa ntabwo byabaye byiza nagiye gushyingirwa niho nagiye gushyingirwa ndakarabye nagiye gushyingirwa ndakarabye mu gitondo ariko wa kane niho nagiye hari umuntu wari wambwiye ko agomba kumpa intwererano ku wa kane mu gitondo nagiyeyo rero ku bitaro yari veterineri Togene intwererano mbona ari amafaranga menshi mbonye ari amafaranga menshi nagiye kugura ibitoki kwa Silasi ngiye kugura ibitoki ubwo mbwira bari bari muhira bari bari mu bintu ati nimugende gutwara ibitoki naguze byiyongera kuri ibyo ngibyo niho bavuga ati nakererewe ninjye kuwoga amazi bayashyize muri dushe niho nagize muri dushe nsanga bahashyizemo imitego nsanga shitani yahantegeye nayo yamazi kabiri ubwa gatatu nahise kungwa hasi yamaze arameneka ndivuruguta nsa nkaho ndi gusamba mba umwuka urashirana ndataka ntatse baraza barantora bamaze kuntura banjyana mu cyumba bangeje mu cyumba barampanagura barasenga aho nje kuzanzamukira na ryataka ryose barampanaguye bamaze kumpanagura banyambika ikote njya gushyingirwa ngeze ku rusengero mu bushenge pasiteri Damascene aradushyingira amaze kudushyingira yadushyingira vuba vuba kubera yuko yari azi ibyabaye n'uburwayi bwanjye yari abuzi ubwo niho twaramanutse tugeze mu rugo bakora vuba vuba bavuga imisango vuba vuba barangije muri kwa gutanga impano njyewe ntabwo nafashe impano nahise ko ngwa hasi nabwo mva amaraso menshi cyane abantu birabayobera baravuga ngo byanjye bikunda arapfa barateye bajyana mu nzu bangejeje mu nzu barasenga kubw'amahirwe nza kuzanzamuka nagiye kuramukanya mu gitondo kwa gatanu tuvuyeyo ibintu bigenda neza bimaze kugenda neza ubuzima burongera buragaruka bumaze kugaruka niho umudamu yahise ko atwara inda maze kuyitwara umudamu wanjye muri ya mezi 9 abarabyaye amaze kubyara umwana wanjye Eme amaze ibyumweru bitatavutse niho bandoze niho napfuye muri 2003 niho napfuye maze gupfa bakora ibyo bagombaga gukora sinari no kubyumva ubwo barandyamisha bamaze kundyamisha bamwe bajya gucukura
ariko ngo naje kwitsemura baranyorosora bamaze kunyorosora barasenga namaze amezi atatu ndyamishije urubavu rumwe ndahindukira nabyutse amezi atatu ashize ibi byarabaye paralyse akakaguruka ahangaha uyu musaya wose ibi byaragendaniye ko n'ubu ngubu iyo ngeze ahantu hazamuka sankaho rimutakore akakaguruka randi ho nari n'umucuranzi kuko nacurangaga ingoma muri korari nshuranga na gitari ya base ariko ubu ngubu ntago izi ntoki ntago zabaye nkaho zigendaniye ko ntago ubugingo ntagandi buzima ubwo rero nibwo nakomeje nguma aho ngaho aho kuri gakondo aho navukiye ariko mbona ntagiriye ubuzima bwiza bakomeza baranduka cyane niho nigira inama yo kujya kugura ahandi kumuhora nimuka aho ngaho narimutse maze kwimuka ngeze kumuhora niho nahabyariye umwana wanjye wa kabiri uwo mwana wa kabiri yavutse atameze neza ubwo yavutse afite ibitsina bibiri yavukiye mu bushenge kwa muganga noneho maze kuvuka abadogiteri baravuga ati umwana nagenda agimuhira no kuvuga ngo twahise ko tugeze kumuhora twabyaye umwana wa kabiri tugeze kwa muganga niho yavukiye abadogiteri baratubwiye ati nimujyana umwana nta kibazo nagira imyaka 8 muzamuzane tubaye transfer igibutare niho bazamukurikirana neza ariko nahise ko mumanura imuhira mugejeje imuhira uko umunsi ukura uko kwezi kuza niko ibitsina byombi byakuraga ubwo muri icyo cyumweru nahise ko nigira inama yo kujya kuri Rubefu icyango ku Rusizi rwa mbere ngeze ku Rusizi mpasanga abazungu abo bazungu barambwiye ngo genda uje mu bushenge usabe kubona na dogiteri mukuru igisubiza guha nicyo ugenderaho nageze mu bushenge dogiteri mukuru nsaba kubona na dogiteri mukuru twarabonanye arambwiye ati genda umwana nagira imyaka 8 uzamugarure tuguhe transfer ugi butare ariko ubwo ngubwo naragiye ngeze muhira umwana bikomeza kugenda gutyo duhura n'ubuzima bubi byabaye ngombwa yuko njya muri banki nsaba umudufaranga nshaka aho nkorera niho rero naje gukorera hani butare ngeze butare kurya nakoreye kurya kabiri curuza boutique ubwo muryango nari nawusize icyangugu ubwo umudamu namusize icyangugu ndaza ndakora nabaye ibutare hano amezi 7 amezi 7 niho nabaye ibutare curuza ngenyine niho namubwiye ati nazamuke arankundira nazamuka amazi kuzamuka yazamukanye abana 4 ubwo icyago twa tumaze kwabyarira abana 4 tubabyara neza cyetse ngo uwavukanye icyo kibazo cyuko afite ibitsina bibiri ubwo ngubwo ntago nahwemye nahise ko mujyana ku gipolisi muvana ku gipolisi banyohereza kuri groupe mva kuri groupe njya muri kaminuza kaminuza niyo yanyoheje CHK ingarura ibutare nibo banyoheje Kanombe ikanombe ndahabaye biba ngombwa yuko bavuga yuko umwana nzajya kumuvuriza muri Afrika y'Epfo biranyobera ndavuga tamatike zava hehe niho twaje kwigira inama nge n'umudamu yuko tugomba kugurisha aho dutuye tubyumvikanye mu gihe twari turi gushaka umukiriya ugomba kuhagura niho yahise kasama inda ubwo turavugana ati reka tubanze tubyare tumara kubyara tuzajye twabona kuvuza umwana waramaze kubyara tubyumvikanaho gutyo tukajya tujya Kanombe sawa bigenda neza ariko mu kubyara yarabyaye abyara ku itariki 8 yabyaye ku itariki 8 z'ukwa mbere 2016 niho yabyaye akorewe sezeriyene abaye stagere nibo bamukoresha sezeriyene bayikoze nabi numva yuko bahari amaraso batakorokye neza ariyo yagiye gufunga umutsi w'igihaha ku itariki mu gitondo ari gucyumweru niho twatashye tuzi muhira umudamu ndamuhemba ariko ambwira kuntu bamukoresheje irene nabi basi turabyihanganira ariko nyuma y'iminsi mike cyane kuri 30 z'ukwa mbere niho nabonye umudamu wanjye akomeje kumererwa nabi namusubije muri kaminuza akuma mu bitaro ahubwo barambwira ngo ninze nze ndebe imyenda ya bebe kuko umudamu we ntataha
narababwiye ati mudamu arwaye ati genda utuzane imyenda ya bebe turakubwira imyenda ya bebe twarayizanye umudamu akuma mu bitaro amaze kuguma mu bitaro gucyumweru ubwo hari kuwa gatandatu w'umuganda rusange none gucyumweru baravuga ngo uyu mudamu arataha agimuhira kubera ko nta miti imuvura niho bampaye cyardonasi cyo kuyiguriraho niho nahamagaye kibirizi barambwa ati ntayo mpamagara gisenyi gisenyi barambwa ngo irahari ngariko ngo zana transferi izana transferi uzane na mituweli biranyobera nahamagaye ku munini nagiye ku munini sa yine z'ijoro niho twagiye ku munini nashimiye tugeze ku munini imiti barayiduha ariko narayiguze kubera yuko nta mituweli nari najyanye nta mituweli nari najyanye narayiguze maze kuyigura dufata moto turaza tugeze butari twageze butari nko mu masasa baze zigiye kugeramo ubwo ngubwo bahise ko bamutera puru imwe ebyiri ku itariki esheshatu zo kwa kabiri saa tatu na mirongo itatu n'itanu niho umudamu wanjye yapfuye amaze gupfa biba ngombwa yuko bantegeka yuko tugomba kumushyingura mu gitondo ku cyumweru ariko ku cyumweru ntabwo byari gushoboka twamushyinguye kuwa mbere twamushyinguye kuwa mbere nataye ubwenge maze guta ubwenge ubwo ngubwo umudamu anca mu myanya y'intoki gutyo biranyobera nabaye mu bitaro kubera ihungabana na toroma byose ubwo wa mwana umudamu akimara gupfa wa mwana nabaye nkaho mparika sinongera kumusubiza ikanombe namusubije ikanombe amezi umunani aciyemo kuko ninjye wari usigaye njyenyine ikintu cyambabaje hari cyambabaje mu buzima bwanjye ntazibagirwa ubwo nibwo twari kwavuganye na mabukwe mutoya yuko na mabukwe mukuru mabukwe mukuru na mabukwe mutoya na muramu wanjye twari twavuganye yuko bagomba kujyana abana babiri basaga nkaho ari batoya niho kuwa mbere bagiye kugenda bambwiye ati Valence ngwino hano banshyize muri salo barambwiye ati abana nabawe ugomba kugumana n'abana bawe abana narabagumanye niho nahise ko ntumutwe bahita ko banjyana kwa muganga bangezeje ku ipolisi nahabayemo kane mu bitaro nongera ngimuhira ngeze muhira mbonye bwa bwana no kuntu bari kugongera n'ibibazo bafite n'ibibazo mfite bansubiza kwa muganga ngeze ku gipolisi baravuga ati ntago banshobora niho Dominico yafashe imodoka anjyana kuri kaminuza nahabayemo iminsi muri kaminuza barankasininga hamwe no gusenga Imana subiri mu rugo ndera babana ameze kurera babana ya mezi umunani naho namushubije Kanombe bambajije impamvu ndababwira ati umudamu yapfuye byararangiye birabababaza cyane uwitwa Afurika uwitwa Afurika n'uwitwa Furo nibo bari bashinzwe Emerina wanjye niho bavuze ati reka tuzana abazungu abazungu baraje baravuga ati noneho ntimumwohereze muri Afurika y'epfo ahubwo muzamwohereze mu Buhinde kugira ngo mu Buhinde bizarangirire rimwe byose nagumye aho ngaho I Kanombe ntanga ibizami hara muri BMC Nyarugenge nahatangiye ibizami byinshi cyane narapiyaga narishyuraga basa amafaranga aranshirana niho na bonye yuko bitakishobotse I Kanombe nahise ko njya rwa Faisal ngeze rwa Faisal niho nagezeyo maze kugerayo umwana mbereka ku byagenze byose naho nagiye uwitwa Rwamasirabo avuga ati ibi bintu ntago byashoboka reka mbanze nkohereze muri RSSB RSSB igusinyire turebe yuko tuzacyumuvuriza kuri mituwe kuko amafaranga yagushizeho kandi koko yari amaze kunshiraho ko uri wa Faisal ni ijana ku ijana nta mituwe iri hakora ubwo ngubwo nyanyoheje muri RSSB RSSB iransinyira yo kabyara imaze kunsinyira umwana ndamujyana aho natangaga ibihumbi icumi gukoresha konsentasiyo batanga inote y'igihumbi noneho bigenda neza ndahabaye ejo bundi mu kwa kabiri niho bampamagaye barambwiye ati ngwino abazungu baje mpageze abazungu barebye baravuga ati uyu mwana tuzamuvura kuwa gatanu reka dutegereze ibikoresho bimwe reka hari ibyo bitaruzura nagende kuwa gatanu niho tuzamuvura naragiye nkoresha hari imibare bambwiye ngo njye kuzurisha ndajya kuzurisha barambwiye ati banca amafaranga bamaze kunca amafaranga mbona ntayabona mbonye ntayabona niho nagiye kwa ministre nagiye kwa ministeri ngeze kwa ministeri niho namwandikiye ibarwa yo gusaba
ubufasha mwereka konti ibibazo byagiye bigenda n'umwana afite. Nono nasanze ministere adahari yari yagiye mu nama mu mujyi Nyarugenge, ariko ubwo ngubwo bahise ko nahise ko mbona umujyanama we mukuru araza, niwe wambaje cy'ingenzi ndamubwira mubwiye asaba impapuro zose navanye Kanombe na Rua Faisal no muri RSSB byose arabinsaba ndabimwereka, maze kubimwereka ahita karabifotora. Byashoboka kuba yarabyoherereje ministeri mu nama ye kumva, numva arambwira ati wowe genda ujye muri RSSB usabe kubonana na dogiteri n'uhagarariye mituweli mu Rwanda. Dogiteri ngezeyo nsanga yagiye mu mwiherero mu Bugesera, ariko ubwo hari uwo muri batandatu bafata ibyemezo, hari umwe umwe ngo wari wasigaye. Umwe rero naragiye ndabimubwira, maze kubimubwira mujye nkiyicara numvishe telefone imusonnye arayitaba, numvishe avuga ngo turi kumwe nabo. Ni umuntu wari umubajije ngo uwo bari kumwe, aravuga ati turi kumwe nabo. Noneho ahita ko baramubwa ati kora ibyo ari kugusaba, yahise ko ansinyira arambwa ati numvishe amubwira ati genda ujye mu bitaro Rua Faisal uhawe uburenganzira bwo kuvuriza Rua Faisal. Sanga asinye iminsi itanu, ubwo iminsi itanu yarayisinye nasohotse aho ngaho ngiye kumva numva Rwamasira arampamagaye ati kubera icyo utari mu bitaro, kubera icyo utari mu bitaro kandi umwana bazamuvura ejo. Nahise kumbanguka ndaza nza mu bitaro, ngeze mu bitaro nari mfite 50,000 n'amafaranga 600 yonyine, niyo natanzeho avance 50,000. Umwana baratwinjira ibitaro, tumaze kwinjira ibitaro mu gitondo baraza baravuga ati Bishiramo na Valence, umwana witwa Nishimwe Emerina ise papa wiwe witwa Bishiramo na Valence bari hehe? Ndavuga ati ni ngiyewe. Bahise kuba ku gitanda turamanutse tugeze hepfo, barambwira ati numvishe bambwira ati genda wowe ibyo urabirangije turakuzanira umwana wawe. Umwana bamujyanye saa 12 saa moya za mu gitondo, bamungarurire saa 12 n'igice z'umugoroba. Kintu nabonye gusa narazamutse umudogiteri, hari umudogiteri bampaye ati wowe mujyane umugeze ku gitanda ategereze umwana nta kibazo. Naragiye nasenze amasengesho, umva narasenze pe. Bari bambwira ati umuntu iyo yagiye mu rubagiro hari ubwo agaruka ari muzima cyangwa akagaruka ari umurambo. Narasenze n'ibiryo banzanye ntago nariye guturuka mu gitondo kugera saa 12, nandi gusenga nicaye, nandi gusenga mpagaze, umva narasenze pe. Ye kubona mbona umwana baramunzaniye, amaze kuza nasanze yaje afite amasonde, afite amasonde. Ngo bakomeje kumukurikirana iminsi itanu bari bansinye muri RSSB ishira atarakira, njya gusinyisha indi bansinyira indi ibiri ishira atarakira. Barambwira ati noneho ntago kigiye Butare, genda ushake aho ucumbika kubera yuko ugumye aha ngaha ntago amafaranga wazayabona. Ndasohoka njya inyuma ya Kigali, noneho ubwo ngubwo nkagenza kumukoreshereza kontorori bakamupfuka, ariko amasonde akiriho. Amasonde baje kuyakuraho, bamaze kuyakuraho ndamujyana njya Butare. Ngeze hano Butare nibwo bambwiye yuko ngomba kujya njyayo rimwe mu cyumweru, nkajya njyayo ari ku wa kabiri. Buri wa kabiri nagombaga kujyayo nkajya kubonana n'abaganga. Babona rero ntanze amafaranga menshi, barambwira ati noneho genda ujye ufata telefone ufotore utwohereze kuri WhatsApp. Ubu nshima Imana yuko umwana wanjye ubu yarakize neza, ubu ni umukobwa. Bya bitsina byose babikuyeho, bamaze kubikuraho bamusigira igitsina cy'abakobwa, ni umukobwa wuzuye, wuzuje ibyangombwa. Imana igira inzira nyinshi. Ubusanzwe se tugarutse wenda kuri uwo mwana, kuki mwahisemo ko ari umukobwa kandi arafite ibitsina bibiri? Mbo impamvu ntago ari twebwe cyane twatumye aba umukobwa, kubera yuko yari afite imisemburo. Imisemburo niyo bagendeyeho, imisemburo y'abakobwa niyo yari iri hejuru y'iy'abahungu, kubera yuko iyo bakiza gusanga imisemburo y'abahungu ariyo yari hejuru, bari kugira ukundi kuntu babikora, ariko imisemburo myinshi yari iy'abakobwa. Niyo mpamvu wamugize umukobwa pire. No mu busanzwe mu buzima busanzwe abonaga ari umukobwa.
ubundi mu busanzwe yumubona mu maso yumubona mu maso umubona ari nk'umuhungu ariko kubera yuko uko agenda kura niko n'imiterere ya gikobwa igendiza kubera yuko ndi Kanombe hari umuti banyandikiye bahisiko bambwa ati nagiye kugura hanze ya farumasi nsanga udahari barawutumye hanze none ukimara kuza niho bambwiye ko nzajya nkusiga narawufashe umuti barambwa ati uzajye usiga ku gitsina inyuma noneho mu byumweru bibiri ujye utubwira noneho mu cyumweru cya mbere ubwo yari afite imyaka natangiye kumusiga afite mu myaka 8 niho yagiye koga niho yajyaga yihagarika yo yihagarikaga byaramuryaga agataka cyane zabuze aho zitambukira noneho mu mezi 8 mu myaka 8 niho yahise ko nk'umusizi anyara neza nk'umukobwa ndabahamagara ndababwira barambwa ati muzane ndamujyana mugejeho baramupima barambwa ati nongere umusigi ibyumweru bibiri ndawumusiga ibyumweru bibiri noneho agiye muri dushe azana uturaso na bene wabo nabasaza be baraza babwira nyina mama wiwe ati mama Emeline yazanye amaraso mama agiye kureba asanga kuko yavuye amaraso ndabahamagara barambwa ati muzane ndamujyana mugejejeyo baramupima barambwa ati niwongere umusigi ibyumweru bibiri ndawumusiga bya byumweru bibiri azana amabere utuntu tumeze nk'utuvuka mu gatuza azanye utuntu tw'utuvuka mu gatuza ndabahamagara barambwa ati muzane ndamujyana mugejejeyo barambwa ati muti wuhagarike nibwo natangiye bambwe ngo wuhagarike nibwo batangiye kunsaba bya bizami nibwo nagiye hara muri RSS muri BMC Nyarugenge gutanga ibizamini bari kunsaba kuko hari ibizamini nagiye ntanga bikajya bingeraho hashize ukwezi kuko ngo babyoherezaga hanze ubwo rero nibwo twagumye Kanombe gutyo inzira z'Imana rero ni nyinshi ubwo umwana wanjye izo nzira zose yagiye acamo ubu ngubu ni umukobwa wuzuye kirima z'abakobwa zo arazifite kwa kundi yajyaga yambara udupantaro amabere atangiye gukura ni umwana wiga mu wa gatandatu nta kibazo rero umwana ni umukobwa no kugira ngo uvumbure yuko ibyo bintu yabivukanye cyetse nkanjye ubizi cyangwa se n'umuturanyi wari ubizi ariko ubu ngubu ni umukobwa burundu nta umukobwa hanyuma noneho wowe waje ku donc ni kubera iki kuko amakuru dufite ni uko utagiye usinzira binashoboka ko ari ibintu umaranye imyaka ine bigenda gute ubu ni ukuvuga ngo kuva mu gitondo kugera ejo bundi ni ukuvuga ngo ujye usinzira njyewe ntabwo njya nsinzira kubera yuko urupfu rw'umudamu nabuze umudamu wankundaga nanjye nakundaga twe tumaranye imyaka 15 twashyingiye muri 2002 yapfuye tukiri mu kwezi kwa buki ntaramucira mu maso ntarabona ikintu kibi yakoze nawe atarabona ikibi naba nakoze niyo nanagikoraga yenda nk'ukuntu umuntu arakarira nk'umwana niwe wansabaga imbabazi nkaho njyewe nakamusabye imbabazi ni ukuvuga ngo akimara kugenda akimara gupfa numvishije yuko akaga n'amakuba bimbayeho kandi koko akaga n'amakuba byambayeho kuko bakimara kumbwira yuko bazanjyanira abana babiri bakimara kuvuga ngo ntago bakibajyanye nahise ko ntumutwe niwo mwanya bahise ko banjyana kwa muganga nataye umutwe banjyana no kuri kaminuza ndahabaye ubu ngubu ndi umuntu ujye ujya muri kaminuza bakankasira ininga noneho bakampa bindi yabiti iriya miti ya feneriga n'ubu ngubu ejo bundi nari ndiyo mu byo kuwa kabiri mfite randevu yo kuri 10 yo kuri 7 z'ukwa 11 nzasubirayo iyo ngezeyo banshyira mu cyumba bakanganiriza amasaha n'amasaha saa sita zagira ngataha bakampa imiti njya kunywa ariko hari ubwo imfata hari n'ubwo itamfata n'ubu ngubu ndayifite imuhira kuva umudamu wanjye yapfa
ni gakeya mbega ni gakeya mu mwaka njya nsinzira mu cyumuri nabara nk'iminsi nasinzira mu kuko nago njya nsinzira kandi kindi cya kabiri ntago nshobora kumara umunsi kibutse umudamu wanjye ngo ndire njyewe ndarira cyane rwose ndarira mbega nawe nihungabana rikomeye ariko ubwo ngubwo hari utuntu tubiri utwo tuntu tubiri twarambabaje n'ubuyo ntwibutse bituma ngira agahinda kubera yuko yo nibutse kuntu imuhiri wanjye hagendwaga haragendwaga akaba nk'abantu baza bakanarara nari mfite icyumba cy'abashyitsi nari mfite muramu wanjye murumuna w'umudamu mabukwe yabaye iwanjye imyaka ibiri n'amezi atandatu amaze kubi wanjye muramu wanjye abiwanjye yiga kaminuza habaga hari abantu abavuye cyangwa kudusura abo bigana muri kaminuza baje kudusura ariko ubu tuvugana kuba nta n'umwe urakandagira mu rugi wanjye njya ngira agahinda cyane iyo mbona nka muramu wanjye atashobora no kuza kureba abana ba mukuru we yasize bintera agahinda cyane ni nacyo gituma yenda nihungabana hamwe no gusenga sinzi hamwe no gusenga yenda bizashira ariko icyo kintu ngitekereje nkareba ukuntu nari ntunze mukuru we mukunzi na wabizi nabo babizi n'abaturage babizi ariko kugezana n'uyu mwanya batambaza ngo abana bameze bate abana banjye ni njye ubarera nta n'uwavuga ngo reka bari abana ba mukuru wanjye reka mbaterere 200 ubu mwana wanjye w'imfura yiga mu wa kabiri segonderi hari imutunda nta n'umuntu umbaza ngo swe ameze ate nk'akana yasize ku ibere yapfuye ku itariki 2 z'ukwa kabiri twamushyirwe ku itariki 8 nk'igihe yabyariyeho yaratararangiza ukwezi nta n'umuntu n'umwe n'uwo mu muryango w'umudamu umbaza ngo ngwese beba meza ati amahirwe nagize nuko hari umugira neza wamufashe hari umugabo duturanye w'umugira neza Shabade witwa Valence niwe wahise ko avuga ati uyu mwana ndamufashe murirane n'abanjye ubu nibo bamufite iyi myaka yose amaze nibo bamufite ubu baranimutse bagiye Kigali ariko twari duturanye ntuye kurya gatatu nabo batuye kurya kabiri nta muntu wegeze umbaza ati bebe ameze ati nta muntu wegeze avuga ati yaje ntibegeze banambwa ati mu muryango wawe cyangwa mu muryango w'umudamu hari umuntu waje kudusura ngo yino rwose muganire ibyo bintu birambabaza ariko nabwo ikintu kinshimisha cyane nuko ndeba hahongeje aho Imana igejeje abana banjye n'ahantu hashimishije kuko ntago wareba abana batanu ngo umenye yuko ari njyewe ubarera ari njyewe wabakomeje abana banjye bari aho ngaho nta n'unamuha ntago nanamutanga abana n'abanjye nyine nk'uko babimbwiye nzabarera kugeza igihe nanjye Imana izampamagarira ngataha imibereho se yawe yaje kugenda neza ku kuvuza umwana kugenda gutyo yaje kugenda bite gucuruza byarahagaze cyangwa n'ubu warabikomeje ubu ngubu ntabwo navuga ngo imibereho yanjye yabaye myiza cyangwa se ngo yabaye mibi gusa nshima Imana yuko yasize umudamu yapfuye ducuruza akabotike botike niko twacuruzaga ariko amaze gupfa biranyobera no dufaranga tuba turagiye mu kumushyingura tumaze gushira turicara n'abana turicara pe inzarira turya umva inzara yaturiye ku buryo ki twaburaye kane nta muntu n'umwe ubizi nyuma nibwo umuntu yabimenye umugeni ni kazungu ntago namuhisha ni kazungu ni umukwe wa Valence ufite bebe wanjye niwe sinzi ikuntu yabimenye niwe wanyoherereje umuceri n'ibishyimbo mu kantu abageni batahana kubera yuko umwana wabizanye yari amaze iminsi 4 atarya yaguye mu nzu
yabizanye gutyo ahita akagwa muri salo birameneka ibyo bishyimbo byahise kubimeneka umuceri wo yari yawukize mu ishashi ibishyimbo byaramenetse niho ntazabyibagirirwa noneho twahise kutubitora tumaze kubitora turabiteka tumaze kubiteka abana nibwo bariye abantu bajya bamenya neza yuko ibintu byadogereye niho nagiye nguza ubusha Valence amafaranga ampa 100,000 niho nahise ko mpindura imikorere mfata akarestora ngashyira mu nzu zanjye akarestora nagashyize mu nzu yanjye maze kugashyira mu nzu yanjye ya mafaranga mpaye nyagura ibikoresho byose biyashira bimaze gushira nkajya ngenda noneho nkafata amadene y'ibyo nteka nkabiteka namara kubiteka byamara gushira nkajya kwishyura bakongera bakankopa ibindi gutyo gutyo nari ndi mu idene rya miliyoni n'ibihumbi 200 nari nafashe muri banke ubwo umudamu yamaze gupfa bamaze kunkasininga bamaze kunganiza muri kaminuza ndaza barambwa ati genda ahubwo mu mishinga mwamufitanye uyikomeze urike kwigira gutya shitani itakubyinira hejuru niho nagiye hamwe n'Imana iramfasha imaze kumfasha ndagenda nguza ayo mafaranga banki yari iri kunyishyuza amafaranga nishyuraga 161,000 buri kwezi noneho nari mfite ibihembwe bigeze muri 7 by'ikirarane ntarishyura ariko Imana zigira inzira nyinshi nacuruje ako karestora kandagaswe ndacuruza mu madene nkishyura abo bankopye bamara namara kwishyura nasigarana na kanyungu nkajya kwishyura kuri banki ndishyura ndangije niho nagiye najya kuvuza umwana niho nagiye rwa Faisal maze kwishyura banke nuko umwana namuvuje nuko na banke narayishyuye ubu ngubu nongiye kuguza banke ejo bundi udufaranga mfite twari tumaze gushirira ku mwana ndavuga ataba bana nta kundi kuntu byagenda reka nongere niyambaze banke ejo bundi bangurije ayandi mafaranga makeya ubu niyo ndi gukoresha muri restora kugira ngo ndebe yuko abana babaho bakegera hejuru kuko nuwo w'umukobwa uwo ngo nari ndi kuvuza Faisal mu kwa mbere arya muri secondaire kuko numva nkiri guhumeka umwana wanjye aziga kugira ngo nanjye ejo nindamuka ngiye batazavuga ngo papa yabonye mama apfuye papa dufata nabi niyo ntego mfite ibyo kuvuga ngo yenda ngo nazana undi mugore oya ntago byashoboka ahubwo ngomba kurera abana banjye bariya na urwibutso yansigiye kuko nimba naramukundaga nawe ankunda ntago nakanga abana cyangwa se ntabwo natuma shitani ambyinira hejuru reka ndira abana ndebe yuko haraho nabageza yene nanjye Imana nintumira abana banjye batazasigara bavuga ngo mama yari agiye papa tubera nabi none papa nawe aragiye yenda ningira amahirwe bazasigare bavuga ati yenda mama nubwo bwose yapfuye papa yarasigaye ariko ntago yatuririye nabi ubundi mu buzima bwawe ikintu cyakubayeho cyakubabaje ku buryo utajye ukibagirwa usibye mu byo batubwiye wasigaje utavuze ni ikihe ikintu cyambabaje mu buzima bwanjye nuko nabuze umufasha nuko nabuze umudamu nkunda nawo nkunda abasigaye bagasigara yenda sinzi ikintu kugira ngo batwange kugira ngo banyange kugira ngo ntibanavugishe n'umwana wa mukuru we cyangwa n'umwana bariya n'abana b'imiryango ibiri n'imiryango ibiri ntagara abanjye gusa nabo nababo ariko byarambabaje n'ubu biracyambabaza kuba batanamvugisha byonyine ngira ikibazo ariko nabwo ikintu kinshimisha hari umwana twareze twaramureze nitwe twamutangije ishuri ariko nshima Imana yuko ejo bundi yagiye gushyingirwa akavuga ati ngwino niwe wandeze niwe papa ngwino niwe papa nshima Imana yuko yampesheje icyubahiro icyo nzakibuka kandi nezererwa Imana cyane yuko mu bo twabanye harimo abatajya banyibagirwa.
murakoze namwe.